Sima bimeze bite? Sawa man. Mama, mfite ubumega burimo buranshimashima, ntabwo wabyumva. Uragushimashima gute se kandi? Sima, ntabwo urimo urabyumva man, zirimo zirandya. Zirakurya? Fo, ahubwo wabimfashamo. Uzima ziragushimashima, reka ngufashe kugushima, wenda wabona urwaye gushima. Oya, wanicara uca akenge. Ndimo nakubwira ngo bundle zabaye iki ikarito, ahubwo nababazwa nuko baba bazitwaye. Niba zabaye ikarito zuje kuzitura gikukuru, wazijyanye muri botike se bakazishyiramo ibyo kurya cyangwa bakazishyiramo ibiribwa, ukareka kuza kuzitura ngewe? Bundle ngewe nabuze ikintu nzikoresha, ahubwo wowe wabimfashamo ukareba ikintu ubu nareba nanayigusigira, ngewe nanabyemera gusa nkakagusigira rwose. Ntabwo wumfashije, wambwira ikintu twazikoresha, eh? Ah, kari kose si umbwira uko nguko ko wari wabuze icyo uzikoresha, ukareka kuri guca inyuma ngo uzabaye ibikarito, ngo uzabaye ibiki. Ii, nari mbizi rwose, nari mbizi ko mugiye, niyo mpamvu nakwitabaje kugira ngo umfashe, kuko ndabizi neza ko utabura ikintu ukoresha bundle. Uraba utaramenyera iyo TV show channel izajya ibagezaho filime nyarwanda, documentaire, ibiganiro, comedy ndetse n'ibiganiro by'abasitari. Mbese muri make, niba utarayimenya kabisa wasigaye inyuma nk'ikote. None se iyo Riyo TV show channel yatangiye gukora? Usibye gutangira gukora iyo channel kandi. Reka nisacingire kuko ndumva utangiye kumbwira ibintu byinshi. Riyo TV show ni ibyo gusa? Yes, nizere ko wakomeje kugubwa neza. Kora subscribe kuri Riyo TV show channel, izajya ikugezaho ibiganiro by'abasitari, documentaire, filime nyarwanda, ndetse na comedy. Ubundi ugerageze gukora like, share na comment, ndetse ntiwibagirwe gukanda akazogera kuri subscribe kugira ngo tubashe kuzuza ibyifuzo byanyu. Njye ndagiye. Nanjye ntabwo mpari.